njye ndi kuvuga ku muryango wa Apotre wabonaga ko bafite isura igaragaza icyizere. Yego mukanya nari maze kubivuga urabona ko uyu gihe tugitegereje imyanzuro y'urukiko kuko agiye kuburana mu mizi ndakeka. Yego ako ukurikije nawe arakomeye ariko icyizere kirahari bo ikindi ntabwo twebwe tu decide tuvuge ngo biragenda urya ariko mu cyifuzo cyacu cyangwa se n'abandi bantu badukurikiye nzi ko abantu benshi bagiye bavuga ati rwose Apotre ikira cyaha bamufatiye ashinjwa ngira ngo nubundi byaje bigaragara ko hari abapasteri benshi babikora nimba wenda kwari bakubita inkoni ubwo nyine yarayibakubitiwe ngira ngo baravugaga bati nimba ari ukwiga yarize ndetse n'abagenzi be bandi babonereho isomo amasomo nimba yarayafashe neza yabonye ko ibyo agomba gukora umurongo atagomba kurengaho bakavuga bati rwose Imana imufashije yataha agasubira mu buzima busanzwe agakomeza gukorera Imana ariko atirengagije ko agomba kugira aho agarukira bikubijyanye n'ibyo yaba akurikiranyweho. Aha ngaha ngira ngo gukomeza gufungwa kwa Apotre Yongwe nanavuga ko ari n'igihombo ku gihugu n'igihombo ku muryango nyarwanda kubera ko nimba Apotre Yongwe yarafite televiziyo iha abana b'u Rwanda akazi ubu televiziyo ikaba yarasubiye inyuma ngira ngo ni ikintu gikomeye cyane yatangaga umusoro ngira ngo televiziyo y'ubukuntu imeze ngira ngo nimba rifite abakozi hafi 20 n'abanga ikabisiganye n'umuryango we bwite uramukeneye abana baramukeneye umugore aramukeneye n'itorero muri rusange n'itorero amukeneye ngira ngo mbere yuko wenda ashaka kuba yaraguye muri ramutego abantu bamuzi tujye dufata kote y'umuntu mbi turebe ni byiza yakoze ntago twakirengagiza ko yakoze uvuga butumwa ryiza ntago twakirengagiza ko hari abo yasengeye wenda bigakunda cyane cyane abizera imbaraga z'Imana kuko harimo n'abatabyemera bumva ko ari ubutekamutwe. Yego rero ngira ngo Apotre Yongwe ubundi mukanya wenda nibiramuka bigenze neza turakurikirana urubanza rwose turaza kubibagezaho ubutabera bw'u Rwanda turabwizera kandi bugena bunyuza mu kuri buri muntu akabona icyo akwiriye nta urenganyijwe turabyizeye rero ko bari bushyire mu gaciro ariko ngewe ndebeye ku muryango ukuntu icyizere bafite kuko inshuro nyinshi madamu wajya avuga ati ngewe nta handi hantu mfite amakuru birabavuga ngo mfite amakuru nayakuye aha mba mfite amakuru ava ku Mana urabona rero ko afite amakuru ava ku karago kandi twizere ko ayo makuru biza kugenda neza cyane ngira ngo twajya gukurikirana urubanza tukaza kubagezaho turaza kubamenyesha uko biragenda stay tuned.
Kadi